Ramya abagabo ikaremereza nawe ari mu ruhimbi. Ngabo yanze kubyara mu gihinga cya Runihira, yanze kuryamira rero ngo abatindi batewe n'ikibega igasangura. Ngabo yanze abatutira batongana ngo ntibaturana. Ishinyubahire gikekabanye nawe imfizi iriya ndende cyatuma nyikubwira nuko wayitesa nkayitetesha tukagira ukunda. Inyamibwa zikayisanganiza amarembo maze ingano rwose zigasokeranya. Ijya mwiza mubanga ku rutwacu itica n'ucugita. Iracumitisha umuto bibacaga cyane imanzi. Ingoro zamugiye mancuro. Iratera umusore amotara agatenguka kugeza ku rugendo batwaga ko mitari bayo batukupfa udakwishe muri gahunda zagatsindwa. Ndavuga inyana udahigwa rubanza mbuga rwa mwagandira imanze kwabirana igihugu cyowe n'ababirigi. Ishema ry'ingabo ndende yanze kubyana mu gihugu cyose cyayo mu hejuru. Ndavuga cyozi cya musone bwema nk'ubwangira ziratambuka n'abatezi batuhaga inkaragatabwa. Nyamuberwa ni nkoba kumira udateterezagaho ntitangwa mu gitaramo cy'abahisi. Ndavuga cyasha cy'umwene nyamuhanzi. Ndayireba ikamenya icyo nibwira nafata inkombe ikamenya umugambi. Ubwo igakora kuri nyina gaju gaju kankorera ikintu maze zihuza umugambi nzikura ubugesera. Zigeze ikibungo inshuro ziracunda umucucu ejo zirenga. Ndazijyana nzerekeza Igisaka, abagabo bose b'Igisaka bambonye bati kazitunge bambe barazinyweye. Bahamagara Kimenyi bati vayo urebe iby'u Rwanda batunze. Kimenyi arandeba mpera ku birenge ageze mu mbavu aratinda ageze mu misaya asanga iharaza ubwiza n'ubuhanga. Ati kazitunge bambe, arambura intoki ze maze mu ruhanga rwiza nk'urungu. Ati kazitunge. Ndakomeza ageze amatara y'agasarasi nyebwa zirandeba ziravumera munyaka izazo zinaniwe ndazicanira ziruhuka bukeye ndazinikiza. Zihumuje mfata inkoni zimenye ko tugomba gukomeza. Zigenda zinyisha manziranzira tugeze bukora mpasanga agatabazi ka Kayinamura. Ati kazitunge. Ari ku iriba rya Cyoma arazidahira. Isibo ya mbere iranywera kubuka, iya kabiri iranywera kubuka, iya gatatu iranywera kubuka, iya kane iranywera kubuka, iya gatanu iranywera kubuka, iya gatandatu ikamya amarira. Ati kazitunge bambe, ni sinababwiye ko inka zataze zahabwa amarira. Kazitunga inshuti ya muganga. Nzerekeza ku Kagira amazi iya munani, iya cyenda, iya 10 na 11 zose ndazikura nzerekeza. Tugeze mu matara ya Buhaga rwamparirwa kurusha yari irimo yerera mbwira ataziko iwacu twongeye ducumbikira aha ngaha inyambo mu ndatwe idakika. Imana y'inkirankundira ibyara neza cyane ibyaye ikimoso cy'ubugondo rwamurika kurusha bakomeye amaguru. Ntugenda ndakomeza ngeze mu matara ya Saruheme nsanga uruhe n'umukenye birahimana. Mbwira agatazi kiwacu nturuhire n'uyu mukenye ntabiregeye abandi umwungeri gito. Nzereke inkoni zirankunzira zica bugufi zirarurisha zirizirwa umutima wanjye utera neza ibyishimo biransaga. Zigeze mu mabanga inyamibwa amazi imenya ko zigomba kuziroba. Tuzerekeza ku kiraro ngezeho ndazinikiza nzihumuje najya kure zikabira cyane. Singiye kuryama inka za data zirezabira cyane. Ndazicanira njya hagati ziraryama zirizihirwa burinda buke. Data uwo munsi yari yazindukiye inka cyane. Aje arebye uryo naraye butunda ntabuze ikirago. Arebye uryo naraye iw'abandi ntabuze icumbi. Arebye uryo naraye hanze ndeba mu nzu. Ati kazitunge bambe ntukabone ikintu zikamirwa. Ama munani ukinze nuhumanya zirimo munga mpabuka moga zinagisa gisa nabeza n'inka musunira zirimo ingabo ikaba inganga zirimo ingabo ikaba ingeruza abahizi 94 inkotanyi zirasha isasu rya mbere mbora nkera mihigo irandebye nshira ijisho nyegere nsanga ifite gahunda yo gusanganira inkotanyi nerekeza mu matire ya Nyarubuye ntunguka mu Mutara ka Gitumba zigeze mu murambi y'Umutara inyebwa zose zirandeba ziravumera zirareta maze ndazinikiza mpamagara abahungu y'inkotanyi ntimuze munywa amata u Rwanda rugiye gutemba amata n'ubuki nk'uko byahoze. Abahungu baraza mbaha inshyushyu maze bahagurukana imbaduko y'amata mu nda barasa inyanga Rwanda igihugu kizibana nk'akadomo. 96 nzicyura Nyaruguru mu Cyahinda abasaza mu Cyahinda bambonye bumvise inkuru y'uburyo nazengutse u Rwanda nsanga ari inkotanyi. Ati kazitunge bambe bamime na gitero nyamukabanya ishiya mugambashi. Zirimo ingabo ikibambi kabimbabaza abahizi. Zirimo inge kabingeruza abahizi. Zirimo bireshya n'ingoma ya Musonera. Zirimo cyasha cy'umwene nyamuhanzi kabase bibamba. Zirimo rwangabo rw'umutana rutanaza umurindi kabase bibamba n'imfizi ndende. Zirimo inyana z'ibihogo z'umugongo mwiza. Ndaje nanjye ndi musema kweri nduba nkesha Imana nyagasiga ka Rwaburima rwabujura bwa rwaye abahungu. Warubambansura nsangano abanyamuhanzi ndahero ruyange. Ndi umunyiginya utavange habe na gato. Ndi umunyiginya nkaba umukwe w'abega nanjye ndaje ndikwije dore. Ndaje ndi umuhungu mwiza w'amaboko nk'ay'imfizi uburyo mbuganye injishi. Maze rero ku nkoni data muto. Kabyare. Maze rero umwuka wanjye mvuga inka ni nko mu mayerekwa nari ntangiye gufatwa ngo mvuga inka ariko hano hari abahungu turakomeza dutarame turavuga inka. Mbonye inka z'ibihogo hano, mbonye impeta y'icyasha cyiza mu gahanga numva birandenze. Iyi yitwa Rwitabangoma. Rwitabangoma. Rwitabangoma y'ingoga ngabo y'ibihogo.